Yes, tumanza dushimire bagenzi bacu bagiye babagezaho ibikorwa byacu bigiye bitandukanye kuri 98.4 FM cyangwa se wandike wa@rba.co.vranawa asigaye maze uturebe mu ibara ry'icyatsi niho twibere twitwa Radio Musanze 98.4 FM tubarizwa hano mu karere ka Musanze niho twatwibereye tano kwa tano tukakugezaho n'amakuru y'imikino. Ntucike intege gukanda subscribe kuri channel yacu twitwa Radio Musanze asigaye ugende udukurikirana. Yes, bamaze kubibyumva ko ari Radio Musanze boss ko rero reka tumanze turebe APR yazanye abahe bakinyi. Imaze kuzana abakinyi benshi cyane yazanye uyu musoro wabita Tadeo Lawanga, bazana Ndikumana Dani, bazana Mbaoma, bazana Shaibabu, so bazanye n'uyu munye Kongo witwa Ndazila. Urumva aba bakinyi ni benshi, bazanye na Pichu na Apamu. Uri kumva ko ikipe yose ari uko nguko imeze. Ndakeka rero ngewe ikipe nge natondeka nkuko abandi bose numvisha ukuntu bagiye batondeka ama equipe uko bigenda bimeze. Nge APR yo namanzamo umusoro bakunda kwita Ndazira. Uyu ni umusore wo muri Congo Brazzaville. Nge namumanza mwizamu namanjijemo Ishimwe Pierre nkuko abandi bamanjijemo. Nkakurikizaho kuri kabiri Omborenga Fitina, gatatu nkashiraho Claude, mu mutima dafanse gashiramo Nigena Cremarengre, nkashiramo na Songa. Uyu Songa nawe ni umukinyi baguze vuba. Ku ruhande rumwe nkahita nkashira uwo bita Dani Ndikumana, ku rundi ruhande nkashiraho Pichu, hagati nkashiraho uwo bita Lawanga, nkashira imbere noneho uwo bakunze kwita Shaibabu, Mbaoma ndetse na Apamu. Abandi nabo bapanze ikipe gutya, baravuga ngo bashira Ishimwe Pierre mwizamu, Omborenga nibyo twahuje, bashira Claude nibyo, noneho bashira Clement nawe bamushiramo, ariko kuri Sanga babamanza bamukuramo bashiramo uwitwa Ruboneka. Ese Ruboneka koko ngiye bora Ruboneka atajyamo mbere ya Sanga, kuko Sanga ni umukinyi wari umaze gukina imikino myinshi muri nuza mu Inyimba FC. Ni umuntu wakinye kenshi cyane, akinye ahantu henshi, yakinye mu Inyimba azazamuka ajya muri Cote d'Ivoire muri karaga kipi ko bakunze kwita ngo ni Sirio Alveo, baraza nibyo arangije none aje mu ikipe APR yakoze ibintu byinshi. Reka turebeho ubwo nuza Dani nibyo yakinaga mu ikipe y'u Burundi, kipe y'u Burundi. Dani afite ukuntu akina neza, akina nka Gilbert Mugisha, bakina neza cyane bose. Urebye ngewe nafata ukuntu bagiye babitondeka, bavuga ati Dani Ndikumana uruhande rumwe ndetse no bakunze kwita Gilbert Mugisha nawe bakabashira hamwe, noneho hagati bagashiramo Pichu, Lawanga bakamukuramo. Urukumva ko batangiye gushiramo babantu n'ubundi APR itari ifite umutima ukomeye cyane, bagashiramo ngo kuko Lawanga ni umuntu wavuye muri kino gihugu cya Cote d'Ivoire ajya mu gihugu cya Egypt. Urabizi ni champion ikomeye, yaje afite ibitego 10 muhana gose muri championnat Egypt. Ukumva ko ari umuntu ufite profile ni urusha aba Pichu na ba Gilbert, nubwo Gilbert amanza mu ikipe y'igihugu. Uyu mugabo akaba rwose asimbura wo bitera Lawanga, arasimbura mu ikipe y'igihugu yabo. Urukumva ko bidashoboka. Reka turebe Inshuti Innocent ntago ashobora kuba yamanzamo, ntago yamanzamo mbere yo wakunze kwita Mbaoma ni umugabo wakinye mu bihugu bigiye bitandukanye. Yakinye muri Egypt niho yazamukiye, ajya muri Senegal,
Senegal yahakinye mu cyiciro cya kabiri, yavuye muri Senegal ajya muri Mozambique akinayo icyiciro cya mbere, ava muri Mozambique ajya mu gihugu cy'abaturanyi cya Tanzania. Uri kumva ko afite profile nini, none aje hano mu Rwanda. Ubwo rero ngewe ikintu navuga kandi ntashidikanya ko ikipe yo navuze ariyo ngiyo, navuze uwo bita Ndazira Ombolenga, Swanga, Clement, Dani, Lawanga, Pichu na Claude, nzana Shawibabu, nzana Mbaoma ndetse na Apam. Ngiye niwe kipe ngewe ndi kubona yagira n'abari bakinyi igiye kuzana benshi bagiye batandukanye benshi cyane, nabo ndi kubona bazajyamo, ariko nzabakorera urundi rutonde ndebye ukuntu basinye ndetse n'amaprofile yabo ukuntu angana. Rero reka ejo nzaza mbahereza Rayon Sport, ikipe izajya imanzamo ukuntu ingana, abo bakinyi bose bo Rayon Sport yasenye mu ruko bareba imbere. Niyo mpamvu nanjye rero ndaza ejo mbahereza ikipe ya Rayon Sport uko tugenda dukurikirana. Njyewe amazina yanjye nitwa Fils Nzayikurimana kuri Facebook, genda umfollowing. Ciao ciao, na hejo.